We're gonna run this thing off like this. Let's go. We're playing the greatest hits of all time. 105.9 FM. Dasoje mbifurije byiza mwese mukomeje kumva ijana gatanu n'icyenda FM ni radio go kandi saa sita n'iminota 30 n'umwanya tugeze amakuru agezweho muri aya masaha na makuru ku buryo burambuye mwateguriye n'itsinda ry'abanyamakuru batandukanye ubu mugiye kuyumva ku bufatanye bw'uru rya radio y'abaturage akorera mu Rwanda ari buze ko bayobakiye kuri izi ngingo. Dibuze kuyahera muri ministeri y'ibikorwa remezo babwire yuko iyi ministeri yatangaje yuko mu rwego rwo kwirinda ibirarane by'amafaranga y'abaturage yanyuzwa imiyoboro y'amazi ndetse n'amashanyarazi ngo nta gikorwa kizongera gukorwa abaturage batarishyurwa, naho hari abaturage bakora ubworozi bw'amatungo magufi ndetse n'amaremare mu mirenge itandukanye handa imbibi na pariki ya Gishwati na Mukura iri mu ntara y'Uburengerazuba bavuga yuko indishyi bahabwa ku matungo yabo aba yishwe n'inyamaswa zituruka muri iyo pariki ari nkeya bagasaba yuko zakongerwa. Saba ko leta yabyigaho n'ubushishozi igashaka uburyo yamenyira inyamaswa tumaringa kuri twa kuva muri Gishwati ariko noneho na leta ikagenda niki n'indishi ikwiye kuri wa mworozi wangirijwe itungurye. Abaturage tugiye kumva muri aya makuru ndibuze no kwerekeza hanze y'u Rwanda babwire yuko muri Burkina Faso amakuru ava yaravuga yuko masasu yaraye yumvikana ku biro by'umukuru w'igihugu kugeza no kugeza ubu ngubu. Amakuru aravuga yuko Perezida Kabore yatari muri yombi n'itsinda ry'abasirikare bigometse. Reka nitse gato ngaruka ya yose nyabaramburira. Munyarukire ku rukuta rwa Facebook rwa Radio Goka ni Radio Goka 105.9 FM mwandike ibitekerezo kuri aya makuru. Aya makuru kandi muri buze kumvamo n'amakuru agezweho mu mikino ndi kubwa Imana ivuje kuyakugezaho ikaze. Reka nyahere muri ministeri y'ibikorwa remezo nk'uko narimaze kubigarukaho mu ngingo z'ingenzi yuko yatangaje ko mu rwego rwo kwirinda ibirarane by'amafaranga y'abaturage yahanyuzwa imiyoboro y'amashanyarazi ndetse n'amazi nta gikorwa kizongera gukorwa abaturage batarishyurwa. Ni mu gihe rero hirya no hino mu gihugu hagenda humvikana abaturage bavuga yuko bangirijwe imitungo yabo nahanyuzwe nahanyujijwe imiyoboro y'amashanyarazi ndetse n'amazi ariko bagatinda kwishyurwa. Mugenzi wacu Mariza Nuwambaye Inema yakurikiranye iki kibazo nabikoramo iyi nkuru. Bahanyujije umuyoboro w'amashanyarazi muri 2011 hafi na 12 ibyangijwe byose abo bangirije bose nta na kimwe babonye. Nimba abantu baravuze bati turabaruye ibipapuro tukabijyana amanimero y'amarangamuntu n'udutabo twa sako tukaba twaradufunguje kugeza isa tukaba tutari twabona amafaranga. Aba bumvikana bavuga n'abatuye mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango ndetse nabo mu murenge wa Muhanga mu karere ka Muhanga bose bakaba bahuriye kuko bahari imitungo yabo yangijwe ubwo hanyuzwaga umuriro w'amashanyarazi ndetse n'amazi mu masambu yabo ariko bakaba barategereje ko imitungo yabo yishyurwa amaso agahera mu kirere. Na n'ubu ntago barishyurwa amaso yaheze mu nzira babuze n'urutonde. Twarategereje ko ingurane twazayibona kandi baratubaruye kwemera n'ayo mafaranga ariko imyaka n'imyaka irashize imyaka ibiri se ntishize. Tubaje n'amanimero y'amarangamuntu banatubwiye n'amafaranga bazaduha ibipapuro barabijyana nanjye bagomba kunyishyura 149. Icyakora ku ruhande rwa Minisiteri y'ibikorwa remezo Gatete Claver uyobora iyi Minisiteri avuga ko basabye ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza ingufu z'amashanyarazi REC n'ikigo gishinzwe isuku n'isukura WASAC kubarura imyenda yose bafitiye abaturage kugira ngo bishyurwe. Ibyo yongeraho ko ngo banasabye ibi bigo gukora uko bishoboye ntagire igikorwa kizongera kujya gikorwa batarishyura abaturage mu rwego rwo kwirinda ibirarane. Yaba ari imihanda, yaba ari amazi, bose bafite gahunda yo kuvuga ngo ahangaha bakoreraga iki n'iki dore kwishyurwa kwabo aho bigeze. Ibi byose bishyurwa muri gahunda y'umwaka washize. Mu kwezi kwa 12 hakoze igenzurwa ry'ibirarane byose turavuga ngo kugeza icyo gihe ibyo birarane byose reka bishakirwe ingengo y'imari yihariye ariko noneho ugiye imbere ibirarane bizajya biza bigomba kujya bishyurwa mbere y'igihe zigatangirira. Ubu rero hari plan muri buri kigo n'ikindi barabifite mu bigo bitandukanye kandi biri planned kuko ni ikintu igihugu cyashyize imbere ndetse no mu gihe kiri imbere
bashinzwe n'amashanyarazi n'iki no kugira ngo bazaje batanga ingurane mbere yuko batangira akazi kugira ngo ibyo birarane ntibizongere kubaho. Icyakora uretse kuba aba baturage basaba kwishyurwa ingurane z'imitungo yabo yangijwe, hari n'abavuga ko usanga insinga z'amashanyarazi zibanyura hejuru batarabona umuriro ukajya mu tundi duce, mu gihe gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 NST1 ivuga ko mu mwaka wa 2024 umunyarwanda wese azabagerwaho n'amazi meza n'umuriro. Marie Jeanne wambaye inema mu karere ka Muhanga. Ndagushimiye mugenzi wacu Marie Jeanne wambaye inema ruri mu karere ka Muhanga. Reka noneho aya makuru yacu tuyakomereze ko afite aho hari icyorezo cya COVID-19. Babwire yuko hari bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali basaba yuko umuganda rusange nawo wajya mu bikorwa byakomorerwa, nyuma yuko hari ibyagiye bikomorerwa kuva icyorezo cya COVID-19 gikomeje kugenza make, kuko ngo hari byinshi muri ibyo ngibyo nyine byashoboye kongera gutanga umusaruro. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu rero ivuga yuko uko icyorezo kizagenda kizigenza make umuganda rusange nawo uzahongera gukomorerwa kongera gukorwa. Foibem kandi isenga arakomeza. Imyaka ibiri igiye gushira hari ibikorwa bitarakomorerwa ngo byongere bikore kubera icyorezo cya COVID-19. Bimwe muri byo harimo n'umuganda rusange wakorwaga mu mpera z'ukwezi. Ibi ni byo bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali basaba ko byatekerezwaho umuganda ukongera ugakorwa, kuko ngo hari ibyo bungukiragamo. Icyo nasaba nk'uko n'ibindi bikorwa byafunguwe n'umuganda wafungurwa. Nk'ubu ahantu henshi habaye ibigunda kandi nabyahabaga, hari n'imihanda yapfuye kandi twarayikoraga mu muganda rusange. Ubu iyo twarangizaga umuganda batukoreshaga inama, batanga ibitekerezo, n'ibyapfuye bakabivugurura. Kuriyo Joseph, umuvugizi wa Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, avuga ko icyorezo kigenza make umuganda rusange uzongera gukomorerwa, ariko ko mu mudugudu wakorwa hubahirizwa amabwiriza. Abaturage barimo barahurira ku mudugudu bakawukora. Turizera rero ko uko bizagenda bikomeza kugenda bimera neza, inzego z'ubuzima nazo zizongera zigakora ubusesenguzi zikareba uko bihagaze, hanyuma bakongera bagafata ibindi byemezo. Umuganda rusange ni kimwe mu bikorwa bya leta byunganiraga ingengo y'imari, kuko wagiraga uruhare rugera kuri miliyari hafi 25 z'amafaranga y'u Rwanda, nk'uko tubikesha Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Hakiyongeraho ko ari naho abaturage benshi bamenyeraga gahunda za leta bahabwa umwanya wo kubaza no gutanga ibitekerezo nyuma y'umuganda. Foibe Mukandayisenga mu mujyi wa Kigali. Reka mushimire mugenzi wacu Foibe Mukandayisenga warutubereye mu mujyi wa Kigali. Reka aya makuru yacu tuyakomereze mu rasirazuba bw'u Rwanda, tugiye mu karere ka Kayonza. Babwire yuko hari bamwe mu bahinzi bahinga ibihingwa bigiye bitandukanye bikorera mu gishanga cya Rwinkwavu muri ako karere, bavuga yuko bahura n'imbogamizi zo kutabona umusaruro ukwiye bitewe n'ubusumbane bushyirwa mu bwunganizi buhabwa abahinzi n'ubundi bamwe na bamwe bakorera muri icyo gishanga. Ku ruhande rw'ubuyobozi rero, ubuyobozi bw'umurenge wa Rwinkwavu ntibwemeranya n'ibivugwa n'aba bahinzi, gusa bwemeza yuko abahura n'izi mbogamizi ngo hari uburyo n'ubundi bagomba gufashwamo. Wayezu Mediatrice arakomeza. Ukabura n'ubushobozi bwo kuhira imyaka wateye iruma, ugasanga umuntu arahombye. Ingaruka zibamo nyine kubera ko urumva utasukiriye. Ibi abahinzi babishingira ku kuba hunganirwa abahinga umuceri gusa, mu gihe abandi bahinga imboga n'imbuto ku nkuka z'igishanga cya Rwinkwavu mu karere ka Kayonza bo batitabwaho nk'uko bivugwa na Munezero Silvestri na Munyanziza Xavier. Bombi bakora ubuhinzi butandukanye burimo ubw'imboga mu gishanga cya Rwinkwavu. Bijyanye no kuhira biri hasi mu gishanga. Ubujye ku buhinzi bw'umuceri, imbogamizi no kuvanga ibihinze ntubashe kuhira igihe cy'izu, igihe cy'imvura imvura ikaba nkeya, umusaruro uragabanuka. Ya myaka wateye rero ikuma, iyo imvura ibuze ukabura n'ubushobozi bwo kuhira imyaka wateye iruma, ugasanga umuntu arahombye ukurikije n'amafaranga umuntu aba yashoye ndetse n'imbuto byose. Icyifuzo twasaba ko leta yadufasha mu bijyanye n'ubuhinzi, tugakora ubuhinzi bw'umwuga kandi bushingiye ku bijyanye no kuhira, tukareka kwizera ikirere cyane. Ikirere gisigaye nacyo kidutungura. Igishanga harimo abahinga mu gishanga nyine bahingamo imiceri, abo nibo buhira baratwirwana. Ingaruka zibamo nyine kubera ko urumva utasukiriye, ni amapfi yabonetse yabaye nk'uko turasonzeramo, ugasanga nyine leta ariyo ibihomberamo kubera ko ifasha abantu, kubera ko baba bararundije nta mvura yigeze iboneka yo kweza imyaka.
Umukozi ushinzwe ubuhinzi mu murenge wa Rwinkwavu Kanuma Afrodise niyemeranya n'ibivugwa n'aba bahinzi gusa agahamya ko hari ubufasha bujya buhabwa abahinzi ku nkuka z'igishanga nabo bakaba bazafashwa. Rero igishanga urumva kirimo imiyoboro itwara amazi mu buryo bworoshye, ariko abahinga ku nkuka nabo barafashwa, begereye ku muyoboro utwara amazi nk'ubu muri uyu mwaka kugeza mu kwezi kwa karindwi. Abahinzi bakikije kiriya gishanga twahayemo abahinzi bagera kuri 46 ibikoresho bibafasha kuzamura amazi kugira ngo babashe nabo kuhira imirima yabo. Abagaragaza rero imbogamizi, wenda uko abantu bagenda gahunda bayibona niko tugenda turushaho kubashishikariza, yabona mugenzi we wenda yabikoze, ariko abateye intambwe bakagera hano ku murenge turabafasha, kandi niyo turi mu nama turabasobanurira uko iyo gahunda igenda n'ibisabwa kugira ngo ukeneye ibikoresho abe yatwegera. Ubusanzwe abahinzi bafite imirima ku nkuka z'igishanga cya Rwinkwavu leta ibaha nkunganire ya 50% nabo bakishakamo indi 50% y'ibikoresho bibafasha mu buhinzi bwabo, hakiyongeraho no kubafasha kubona inyongera musaruro. Wezu Mediatrice mu karere ka Kayonza. Ndagushimiye mugenzi wacu wa Yezu Mediatrice wari uri mu karere ka Kayonza. Reka tukiri mu makuru afitanye nabo afitanye ahuriye n'ubuhinzi, reka inkuru yacu tuyikomereze n'ubundi. Kuri ngivuga yuko nyumba yo kubona yuko kuzagira ku iterambere biragora, witwa Niyo Dushima Diodonde ndetse na mugenzi we Alex Musabirema bangabariro bafashe umwanzuro wo kuva mu mwuga bakoraga w'itangazamakuru, bava aho bari batuye mu mujyi wa Kigali bajya gutura aho ubutaka bwabo buherereye kugira ngo babashe gukora ubuhinzi mu buryo bwa kinyamwuga. Kuri ngo rero bakaba bishimira iterambere bimaze kubagezaho, bakaba rero basaba urubyiruko kwinjira mu mwuga w'ubuhinzi maze bakareka gutakaza akayabo k'amafaranga mu gutega bajya gushaka akazi, ahubwo bakayiheraho bakora igishoro. Mugenzi wa Spiridiya Habimana yaganiriye n'abagabo n'abikoramo inkuru. Ubanga ku kigero cy'imyaka 52 ngumye kuri yo saving nakoraga nibwo nashoboraga kubaka iyo 2 million. Niyo Dushima Diodonne ni umuhinzi muri iki gihe ukora ubuhinzi bw'imiteja ku nkengero z'ikiyaga cya Rumira giherereye hagati y'imirenge ya Ririma na Gashora mu karere ka Bugesera. Aravuga uburyo yinjiye mu buhinzi avuye mu mwuga w'itangazamakuru yakoraga kinyamwuga, dore ko yanaryize muri kaminuza. Ni igitekerezo yagize ubwo yajyaga mu imurikagurisha gukora akazi nk'uko byari bisanzwe, aza guhura na kampani yubakiraga abantu amazu bakayishyura. Hari inzu iciriritse bamweretse yubakishwa 8 million ku myaka ye 25 yari afite icyo gihe, agereranyije n'ubwizigame yakoraga yasanze yazabasha kuyubaka byibura afite imyaka 52, maze atekereza icyo yakora cyatuma ayubaka mbere iyo myaka, nibwo yafashe umwanzuro wo kujya mu buhinzi. Ntangira rero gushakisha nari umunyamakuru ngenda niga ese wajya mu bintu by'ingufu, wajya mu bintu by'iki, wajya mu bintu by'agaciro, wajya mu bucuruzi bw'inyama, wajya mu bworozi, wakora iki? Ariko nza gusanga hari sekitori isa nk'aho abantu batitaho cyane y'ubuhinzi kandi uyu musore we na mugenzi we Musabirema Alexis nabo biganye umwuga w'itangazamakuru, kuri ubu bafatanije kampani Exodus Farm ikora ubuhinzi yatangiye mu mwaka 2018 ihinga ibihingwa bitandukanye. Aba bombi baravuga ko byabanje kubagura kwinjira neza mu buhinzi kinyamwuga kugeza ubwo bafata umwanzuro wo gusezera akazi bakoraga bakinjira mu buhinzi. Yewe bava mu mujyi wa Kigali bajya gutura mu cyaro aho ubutaka bahingaho buherereye, aho batangiye bakodesha igice cya gitari, none kuri ubu barakorera kuri gitari 6. Ibintu byagize impinduka ku iterambere ryabo kuko imiteja bahinga icuruzwa ku isoko ryo mu Rwanda n'isoko mpuzamahanga byibura he gitari imwe ikabaha inyungu ya 1.5 million mu mezi 2. Gitari ishobora kugutwara nka $1.5 million urangije no gusarura, umbariyeho nawe basarura na transport. Ariko wayikurikiranye neza bagira inama urundi rubyiruko gutinyuka rugahuriza hamwe imbaraga mu kwihangira imirimo, nubwo ari icyemezo kigurana kugifata bitewe n'uko abenshi baba bumva bashaka utuzi tubahembera ukwezi. Ku bw'aba ba rwiyemezamirimo mu buhinzi basaba urubyiruko ko amafaranga ruhora rutakaza mu ngendo zo gushaka utuzi rwayifashisha mu kwihangira imirimo by'umwihariko ishingiye ku buhinzi, kandi n'abarufasha kubona aya mafaranga barimo abo rugira n'isano nabo bakabatiza ubutaka bwo gukoreraho ubuhinzi. Nge data wacu marume nande kubera ko agenda musaba 50 ngiye kirehe 30 ngiye rusizi, munyereze 20 ndaye nyamashiki, munyereze 40 ndaye hana, ariko abo bantu barimo bafite ubutaka
ashobora no kubabwira ati ngiye mufite ubutaka nanjye nazana amaboko yanjye cyangwa se ndazana umutwe wanjye n'ubwenge bwanjye hanyuma dutangire guhinga ibindi tunafatanye ayo mafaranga kugira ngo yampenge kudepoza wamfashije ibihumbi 500 cyangwa se 300 ntagera kuri ako gatoya noneho nkaba mbikoresha kuko nibyo nabwiraga utangirana igishoro ufite atangirana icyo ngicyo nkaba ngikoresha noneho aba nabona noneho nazaguka nyuma ariya mafaranga ni igishoro gihinze igice cya hektari cy'imiteja igice cya hektari cy'imiteja ashobora gusaruramo tone enye cyangwa eshatu ubwo yazigurisha kuri 300 tone enye yazibonyemo yabona aya mafaranga ashobora no kuyakuba kabiri ntabwo ufite ari ugusangira ifiriti nubwo nabyo ari byiza nabyo ni byiza abantu babikunda kuko gusangira ni umuco ariko nanone nimba ugize imana ukabona umuntu w'inshuti yawe ushobora guhuza mu bintu byose munihuza n'uburyo bwo kongera ubukungu bwo gushaka amafaranga kuri ubu bafite abakozi 5 bahoraho bahemba ku kwezi barimo n'umwagoronome biyongeraho abandi horaho usanga hari ubwo bagera no kuri 70 aba nabo hari impinduka bavuga ku miryango yabo narakoze baha amafaranga bakajya bananguriza baje kugura ibanza nubwo ntarubaka nabyo ndabiteganya ko bidukomeza tugakora neza nzabakoraho ubushobozi bwo kuba nakubaka abaje no kubona nakuyemo ndahashaka n'umugore nkaba muhahira nta kibazo nkaba mugurira imyenda nanjye kandi nkaba niyandika icyo bahinduye ku buzima bwacu twakoraga 800 ubwo baje dukorera amafaranga 1000 noneho rero nkanjye ubwanjye nakora nabo nta tungo ifite yo kusaya zimaze kugira umutungo abiri kandi noneho umuryango wanjye nta kibazo umwana ariga mbere ntango mu gukundisha urubyiruko ubuhinzi umuyobozi wa gahunda mu ihuriro ry'urubyiruko rukora ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda RIAFU bwana Muvandimwe Olivier avuga ko hari ibyo ihuriro RIAFU rikora harimo kongerera ubumenyi mu buhinzi urubyiruko kuruhuza n'ibigo by'imari biruhinguzanyo kuruhuza n'abafatanyabikorwa kurushakira amasoko no kurukorera ubuvugizi aho umujeni tumuhinga n'undi muguzi ndi muguzi akamugura umusaruro ibyo binagenda n'ubumenyi guhugura abantu kwibutsa urubyiruko ko cyane cyane nk'ibihingwa biryoherezwa hanze guhinga ari nacyo gice mu by'ukuri RIAFU dukoreramo rwa rubyiruko rwisange mu buhinzi hariho hantu bashobora kuba nta janisha rihari ry'urubyiruko rukora ubuhinzi kinyamwuga mu Rwanda gusa mu ijanisha RIAFU yakoze muri iki gihe isi ihangaye n'icyorezo cya COVID-19 byagaragaje ko urubyiruko 3600 bari mu buhinzi 80% muri bo bakaba bari mu buhinzi n'ubworozi bisaba ko urubyiruko rwikuramo imyumvire yo guhora rutegereje ko ruzahabwa akazi karuhemba ku kwezi gusa Spiridio Habimana mu karere ka Bugesera mukomeje kumva amakuru kuri radio Huguka komeje kuyumva ko ufatanye bw'uru rya maradio y'abaturage yakorera mu Rwanda ni ugiye Mabruise Imana ari uyahagarariye ndi kubw'Imana ivukomeje kuyakugeza reka noneho aya makuru yashitse yakomereze mu burengerazuba bw'u Rwanda babwire yuko ari umwe mu baturage bakorera ubworozi bw'amatungo magufi ndetse n'amaremare mu mirenge yegeranye na pariki ya Gishwati iri mu ntara y'uburengerazuba nyine bavuga yuko indishyi bahabwa ku matungo yabo yicwa n'inyamaswa zituruka muri iyi pariki ari nkeya bagasaba yuko yakongerwa kuko ngo aya matungo yabo aba yapfuye ari n'ubundi baba batezeho iterambere ku ruhande rw'ubuyobozi rero ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu kihariye kingoboka cyitwa SGF uvuga yuko ku biciro bugenderaho bwishyura abaturage bigira amategeko bigendera wa mahoro se nawe arakomeza Pariki y'igihugu ya Gishwati Mukura ifite ubuso bwa kilometero kare 35 n'ibice bitanu iri mu mirenge ya Rutiro na Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba. Gasasira Majoro Philippe na Uwimana Moise ni bamwe mu borozi bororera ku nkengero z'iyi parike bavuga ko nyuma y'uko hadutse inyamaswa ituruka muri pariki bicira amatungo bakaba bahabwa amafaranga nk'indishyi ariko aya mafaranga bahabwa bavuga ko ari make bagasaba ko yakongerwa. Muri pariki ahera mu nzuri za Gishwati hari inyamaswa yadutse turamenya iyo ariyo. Igenda yica imitavu hari periode baho ikica imitavu igera muri 34 icyarimo imitavu tukibaza uburyo izicamo iyituruka inyuma igafata igice cy'inyuma cyitako igasa nkawe itwaye inyama igafumuza iminyama mu mutako ubundi igafata igaca mu ndi igafata mara ikayashwanya gusa ikagenda aborozi turahangayitse cyane inka tuzuba zituvuna nicyo gishoro cy'umworozi niyo tubana amafaranga adufasha kurera abanyeshuri kwigisha abanyeshuri ndetse n'ubuzima bwacu bwa rusange hari agaciro k'inka yangijwe bishyura ariko kugeza uyu munsi biratinda ko n'agaciro bazigenera inka zacu ni ingweba ntabwo ari inyarwanda kandi ingweba zirahenda naracyari make bazigenera cyari make dusaba ko leta yabyigaho n'ubushishozi igashaka uburyo yamenyira nyamaswa tumaringa kuri twa kuva muri Gishwati ariko noneho na leta ikagenda niki n'indishyi ikwiye kuri wa mworozi wangirijwe itungo rye ubwa mbere zari zandiriye ihene no ubwa kabiri zari inyana ya papa wanjye
zari hene byere kari ya mbere isigaza igihimba gusa yasigaje umutwe n'umutwe nawe yari yanize yayinize ira ibyakwera hatsi kugera ku gihimba isigaza ijosi n'amaguru urumva nabiriya nabyo batanga imishyi idahagije twifuza ko bazongera kandi burya ibujya bakurira itungo ubunahombye ubwo yagiriraga uruzinduko mu karere ka Rutsiro muri iki cyumweru gishize. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yavuze ko ibibazo byose aborozi bahura nabyo byahawe umurongo. Kuba ntabwo twifuza ko inyamaswa zakwangiriza abaturage, ntabwo twifuza ko abaturage bakwangiriza inyamaswa, ariko ku bijyanye n'inyamaswa ziva muri parike zikajya kwangiza iby'abaturage babitugaragaje, babitwereka no mu mafoto ndetse na RDB itwereka ingamba ifite yo kubirinda, tukereka noneho n'igiteganywa iyo baramutse bangirije umuturage. Turifuza rero ko ibyabaye bigaragara byatangiwe raporo byishyurwa, kandi n'ibindi bibazo batugaragarije tuzabiganiza nabo bireba. Ni Bakure Florence, umuyobozi ushinzwe indishyi mu kigega cyihariye cy'ingoboka SGF, avuga ko ibiciro ku matungo yicwa n'inyamaswa bigira amategeko bigenderaho bigahindurwa buri myaka ibiri. Inka nk'ubu rero tuyishyura amafaranga 1500 kabaraga inka ikiri ntoya, ayo mafaranga akagabanuka. Niyo mpamvu agera no ku 1500 yarakaze cyangwa n'ikiri ntoya inya. Ibiciro tugenderaho ntabwo ari ibyo duhimba cyangwa dushakisha tugeze kuri ferme. Dufite amabwiriza dushyiriraho ibiciro ku matungo atandukanye. Ayo mabwiriza rero atandukanya itungo ry'inyarwanda rya gakondo n'irya kizungu, haba ku nka, haba ku ntama, haba ku ihene. Ibiciro by'ibya kizungu n'ibya kinyarwanda bigenda bitandukanye. Ibyo biciro rero bigenda bihindurwa, urebye tubihindura buri myaka ibiri kugira ngo tubihuze n'ibiriho ku isoko. Amakuru atangwa n'ubuyobozi bwa pariki ya Gishwati Mukura avuga ko kuva batangira kwakira ibibazo bishingiye ku matungo yicwa n'inyamaswa zitaramenyekana kuva mu kwezi kwa cyenda mu mwaka wa 2020 kugeza ubu, hamaze kubarurwa inka 99 zariwe n'inyamaswa, ihene 9, intama 10, imyaka y'abaturage yonwe n'inyamaswa n'umuntu umwe wakomerekejwe nazo. Dosiye zose hamwe zishingiye kuri iki kibazo zikaba ari 168. Uwamahoro Zainab, muri pariki ya Gishwati Mukura, karere ka Rutsiro, mu ntara y'Iburengerazuba. Namushimiye mugenzi wacu Mahoro Zainab ari mu ntara y'Iburengerazuba. Hari ibitekerezo rumaze kohereza kuri aya makuru ya Radio Goka. Duhereye kuri iki gitekerezo cy'uyu nguyu watwandikiye aciye ku rukuta rwa Facebook rwa Radio Huguka, yitwa Bonyinshuti Diogene, ati nibyo koko igitekerezo cyo gushyira mbere aba baturage, kubera yuko ibikorwa remezo bahinzi nabo n'ubundi barebwa nibyo baba batezeho inyungu. Ni mu gihe kandi ambasade yanditse ati mwiriwe neza, ni ukuri nta gushidikanya niharebwa icyakorwa aba baturage bongererwa indishyi bahabwe, kuko ngo bahabwe indishyi idahwanye n'icyo inyamaswa zabo ziba zangije, nabo kandi arizo baba batezeho amakiriro. Ni mu gihe kandi uyu nguyu nabo watwandikiye witwa Umwana Jean de Dieu atwandikiye ati muraho neza, ndi Nyagatare, ati uwo mu murenge wa Karama, akagari ka Busharati, rwose twishimiye iki cyemezo cya Minisiteri y'ibikorwa remezo, kuko wasangaga abaturage baraheze mu gihe irahira ugasanga batindwa kwishyurwa amafaranga yabo. Kuba rero batangira kujya batekereza kubishyura mbere y'uko babasha gukora ibyo bikorwa byabo ni byiza. Ni mu gihe kandi tujye gusoreza kuri iki ngiki cy'uwitwa Enias, ati ndi kubumvira mu isantere ya Mututu mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza, ati ni ukuri abo bahinzi aborozi begereye pariki bafashwe kugira ngo bajye babasha kwishyurwa gatubutse ku matungo yabo bayangijwe. Kazi nukura ya makuru ya rajizgo mu mikino muri aya masaha, Ivan Damasen yayakusanyije. Amakuru y'imikino avugwa muri aya masaha, reka tubabwire ko uyu munsi shampiyona y'icyiciro cya mbere iza gukomeza ku munsi wa 14, aho ikipe ya Rutsiro iza kwakira Gicumbi FC ku isaha ya 9, Gorilla FC yakire Etoile de l'Est ku isaha ya 6:30, mu gihe Police FC iza kwakira Bugesera FC ku isaha ya 9 kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Mu yandi makuru, reka tubabwire ko ikipe ya Kivu Sport yamaze gutira umukinnyi utifuza kuguma muri APR FC. Ikipe ya Kivu Sport y'umutoza Ningingo Francis Christian yamaze kwandikira ikipe ya APR FC itira umukinnyi usatiriza amace ku ruhande rw'umoso witwa Nizeyimana. Uyu mukinnyi kuva yagira muri APR FC ntabwo ari yabona umwanya wo gukina bitewe n'uko yabanje guhura n'ibibazo by'imvune kuva yakira byamugoye guhatanira umwanya, akaba ariyo mpamvu yifuza kwisohokamo. Haciye iminsi mike Nizeyimana Djuma asabye ubuyobozi bwa APR FC kumurekura akajya gushaka ikipe azajya abonamo umwanya uhagije wo gukina, nyuma y'uko ikipe ya Kiyovu Sport imenye
ko Nizimana Juma yifuza gusohoka muri APRFC yahise yandika ibaruwa yo kumutira kugira ngo aze kuyifasha mu gice cy'imikino yo kwishyura muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Nizimana Juma yamenyekanye cyane mu ikipe ya Kiyovu Sport mu mwaka w'imikino 2018-2019 ubwo yasozaga shampiyona afite ibitego 13 nyuma yaje kukurwa na APRFC ari nayo yakibarizwamo. Amakuru y'imikino y'akati ya kumuneze ku mugabane wa Afurika tubabwire ko Sadio Mane na Mohamed Salah bazahora bahanganye mu mukino w'ishyiraniro. Ishyiramwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika CAF ryashyize hanze uko amakipe 10 azakina mu ijonjora rya nyuma ryo gushaka azerekeza mu gikombe cy'isi cya 2022 kizabera muri Qatar mu mpera z'uyu mwaka. Iyi tombora yabereye yawundi ku wa gatandatu tariki ya 22 Mutarama 2022. Uyu muhango wo gutombora wakozwe n'abarimo Mimi Faouz, Sheikh Emmanuel Adebayor bakunze kwita Papa Togo ndetse na El Hadji Diouf, mu gihe umuyobozi ushinzwe itangazamakuru muri CAF Samson Adamu ariwe wari uhagarariye. Iyi tombora yarangiye igaragaje ko hagati ya Mohamed Salah na Sadio Mane umwe atazakina igikombe cy'isi cya 2022 kuko ibihugu byombi bizahura. Iyi mikino ya kamaramaka izakinwa hashakwa amakipe atanu azahagararira CAF mu gikombe cy'isi kizabera muri Qatar kuva ku ya 21 Ugushyingo kugeza ku ya 18 Ukuboza 2022. Iyi mikino izakinwa ibanza niyo kwishyura izaba hagati ya tariki 21 na 29 Werurwe 2022. Egypt yatomboranye na Senegal, mu gihe Cameroon yatomboye Algeria, Ghana itombora Nigeria, DR Congo itombora Morocco, mu gihe Mali yatomboye Tunisia. Amakuru y'imikino avugwa muri amasareka tuyashoreze ku nguni ivuga ko umushahara wa Cristiano Ronaldo muri Manchester United ushobora kugabanywa kuba 25%. Nk'uko amakuru abitangaza, ngo umushahara wa Cristiano Ronaldo uzagabanywa kuba 25%, mu gihe Manchester United idashoboye kujya mu gikombe cya UEFA Champions League. Ikinyamakuru The Athletic gitangaza ko ikipe ya Manchester United itarangije muri enye za mbere cyangwa ngo itware igikombe cya Champions League, umushahara wa Ronaldo ushobora kugabanywa ukagera ku 360,000 by'amapound. Icyakora amakuru avuga ko Manchester United rimwe na rimwe igirana amasezerano yihariye n'abakinnyi ku giti cyabo ndetse ngo ishobora kuzabikorera Ronaldo kugira ngo yirinde kugabanuka cyane ku mushahara we. Aya makuru agezweho kuri aya manywa rekanyasoreze ko agezweho hanze y'u Rwanda muri Burkina Faso, amasasu yumvikanye ku biro by'umukuru w'igihugu kugeza ubu ngo amakorera akabavuga yuko Perezida Kabore yatawe muri yombi n'itsinda ry'abasirikare bigometse. Aya masasu rero kandi yanumvikanye ku nkambi za gisirikare zitari nkeya Ouagadougou. Abasirikare rero bato b'icyo gihugu bakaba bumvikanye barasana n'abasirikare bakuru bayoboye basaba yuko bagomba gushaka uburyo bukwiye bwo kurwanya inyeshyamba ziri mu mutwe yitwara igisirikare gita ya Kiislamu. Ni mu gihe kandi abenegihugu nabo bagingo ngo abiraye mu mihanda mu rwego rwo gushyigikira ingabo, ibyatumye rero ubuyobozi bitafata umwanzuro wo kubuza abaturage kugenda mu ijoro. Leta rero ihakana yivuye inyuma yuko ngo habaye guhirwa ku butegetsi gusa, kandi ibi bibaye inyuma yuko mu cyumweru gishize abasirikare 11 batawe muri yombi bazira guha bashaka gutegura umugambi wo guhirika ubutegetsi bwa Kabore. Ibi rero bibaye kandi ibimenyetso byerekana ko ubutegetsi bwa Kabore bwanzwe rero kubera yuko habaye ukunanirwa guhagarika ibikorwa bibi by'inyeshyamba ziyitirira idini ya Islamu zirembeje iki gihugu kuva mu mwaka 2015. Magingo anga rero nkuko bitangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye birimo BBC. Mu gihe kandi abari mu byigaragambyo biganjemo abaturage ibiro ndetse bigaragambije imbere y'ibiro by'umukuru w'igihugu, aho rero amasasi kandi yanumvikanye mu nkambi za gisirikare ziri mu nkengero ziri mu burengerazuba bw'umurwa mukuru hamwe no mu nkambi ndetse ziri mu majyepfo n'ahandi hagiye hatandukanye. Amakuru rero avuga yuko guhera mu ijoro ryakeye nyine ariho ayo masasu yarushije kugenda yumvikana. Mu ijambo rero yabwiye abaturage yakoresheje imbuga nkoranyambaga Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga witwa Bertrand Simporingu yiravuze yuko habayeho kurasana mu nkambi nkeya, kandi ko nta gikuba cyacitse, kandi ko Leta yavuze yuko nta kigo cya Leta na kimwe kigize giterwa nk'uko yabitangaje. Andi makuru rero ava ku kinyamakuru France 24 avuga yuko Kabore yatawe muri yombi n'itsinda ry'abasirikare kuri uyu wa mbere, nyuma yuko rero mu rugo rwe ruje kuba rugotwa n'abasirikare baza kuba rero bamuta muri yombi. Akaba avuga yuko ari inama n'impungenge z'uko ashobora kuba nawe yakurwa ku butegetsi. Ndabashimiye rero indi gahunda y'amakuru ibuze kubageraho ku isaha y'10 n'amakuru mwari muri kumva ku bufatanye bw'iguru ry'amaradiyo y'abaturage yakorera mu Rwanda. Ni mu gihe Mabru Uwizeyimana ariwe wari uhagarariye amakuru mwari muri kugizwe nanjye kubw'Imana Iva. Komeze kugira umunsi mwiza.